Igitondo cyiza cyane kuri mwe mwese mukomeje kubana na Radio Isango Star 91 n'ibice 5 hanyuma ashiraho ni 105 n'ibice 5 izo nizo frequences ebyiri tuvugiraho sofa buri wese bitewe naho ari dukurikira kuri frequences ye kandi akatwumva neza cyane abari mu majyaruguru y'u Rwanda ugashiraho n'ibice by'uburengerazuba bimwe na bimwe ndetse no mu burasirazuba bw'u Rwanda frequences yanyu ni 105 n'ibice 5 ariko mwebwe mwese muri mu mujyi wa Kigali ugashyiraho n'abandi bantu muherereye mu nkengero z'umujyi wa Kigali ugashyiraho abari mu majyepfo y'u Rwanda abari mu burengerazuba bice bimwe na bimwe n'uburasirazuba bice bimwe na bimwe muratwumvira kuri 91 n'ibice 5 mbahaye ikaze ikiganiro cyitwa Rayon Time ni Rayon Time irimo amakuru menshi cyane agiye atandukanye ni Rayon Time irimo ibisha byinshi cyane bigiye bitandukanye dufite byinshi byo kuganiraho kuri uyu wa kabiri ku itariki 6 z'ukwezi kwa 9 2024 ngo hayi kaze uri kumwe natwe by'umwihariko ndasuhuza cyane abantu bose babyutse batwandikira kuri YouTube channel yacu barimo Theogene iradukunda ariko kuno wanitse Theogene we yeye ati mumeze mute muduhe aya murera turabakunda cyane urakoze hanyuma yitwa Mukaremera Oliver niba mbisomye nabo mbabarire ati mukomere cyane kaze ati muduhe amvuga muri murera yacu ni message ziwe ebyiri zikurikirana mbamise mpuza huko amazina namwe hanyuma yitwa Claude Siboniyo ati ikaze wasiri turabemera hano kwa ngrama ati muduhe ikipe yacu twihebe urakoze cyane hanyuma yitwa Teodeta ati mwaramutse neza waramutse neza hanyuma yitwa Sengimana Francois ati ikaze wasiri turagukurikiye kabisa murakoze cyane hanyuma yitwa Kamugi Damura ati murakaza neza bavandimwe tubaryamye hano Kampala muduhe ubunyonyoko ubwo ni ubusobanuro hanyuma yitwa iyo kiba gisobanuro kimwe nyine kiba yego gutyo hanyuma yitwa ntaho mvukiye Laurier ati mwaramutse basore turabakunda cyane umwataka se hanyuma reka nsoreze kuri Irankunda Nizeyimana Emmanuel Jackson amazina nane wagira ngo ni umukongomani ati bonjour bite ko witwa amazina meza n'ukuntu ibitekerezo bikuvamo atari byiza nibyo hanyuma turi kumwe na Skolaga niwe mufatanya bikorwa bacu mukuru muri iki kiganiro ku muntu wese wifuza gusoma ku cyo kunywa cyiza cyane kiryoshye kandi kimeze neza cyane urasabwa gusoma kuri Skolaga iryoshye iryoheye buri muntu wese iki nicyo kunywa cyiza cyane iki nicyo kunywa kiryoshye kigura amafaranga make ibyeri iri ku mafaranga make ashoboka ibyeri iryoshye kandi iryoheye buri muntu wese uyemerewe wese asabwe kuyisoma kuko niyo byeri dufite iri ku mafaranga make iryoshye kandi iboneka ahantu hose ugiye yisomeho rero yitwa Skol Lager bujije umwana uri munsi y'imyaka 18 gusoma kuri Skol Lager si yawe umudamu twite kuyisomaho si byawe hanyuma nawe ugiye gutwara imodoka ntusomeho atansiyo wewe ntusomeho ndakubujije ntusomeho kuri Skol Lager ariko abandi mwese ni musomeho by'umwihariko rero iyo yisomeye mu kabari ka Skol Lager ubugize neza cyane iyo uyisomeye mu kabari ka Skol Lager unahasanga promotion nyinshi cyane zigiye zitandukanye uraza kuzihasanga rwose kandi biraza kuba bigenda neza cyane soma kuri Skol Lager uraza kumererwa neza cyane kandi uraza kwenjoyinga urenjoyinga kabisa isomere muri Esperanza Motel niho heza kuyisomera aha hantu hari ibyo kunywa byinshi ariko ikiganje ni cya Skol Lager icyo kunywa cya Skol Lager ugisomere muri Esperanza Motel iherereye hano ku irebero nugera hano hafi ya Petit Prince itukata muri ako gahanda ka kaburimbo kari iburyo bwawe kanyura ruguru y'ibitaro byo kwa Gasinga winjira aho ngaho
hinjire rwose hanyuma ukatakate uhafa aho ngaho biraza kugufasha rwose uraza guhitubona muri metero zitarenze 50 uvuye kuri uyu muhanda w'amabuye wanyuze muri akuga kaburimbo kakwegereye hinjire hinjire rwose uraza kubona iyi moteri nziza cyane ifite amacumbi meza ubwo rero ku muntu wese udukurikiye aka kanya wifuza kuba yajya ahantu heza cyane haryoshye ahantu heza wakicira icyaka ariko nawe umeze neza cyane ibyo byose biraza kuba bigenda neza cyane So reka dutangire amakuru yacu mu buryo bwihuta cyane uyu munsi Ruben Ngabo ari mu karere ka Nyanza ari muri ya gahunda nababwiye y'imyaka 125 y'akarere ka Nyanza kari kwiziza iyo se bukuri imyaka 125 kamaze uyu mugi wa Nyanza imyaka 125 maze tuzaba tuyizihiza muri iki cyumweru cyose ariko by'umwihariko ku itariki 7 ngira ngo mwamaze kubimenya ko ikipe ya Rayon Sport yafite umukino w'igishuti igomba gukina n'ikipe ya Mukura abari mu nzove barimo baritegura ariko n'umuvugizi w'ikipe ari muri urwo rugendo rw'icyumweru cyose aho arimo arashakisha inzira zose agomba kuvugana na wasiri muri iki gitondo ariko icyumweru cyose agomba kukimara mu karere ka Nyanza aho ari kwitabira imurika bikorwa nawe rero numwe mu bantu bari muri stand ikipe ya Rayon Sport aragusobanurira amateka y'umuryango wa Rayon Sport yabayeho iki gihe byagenze gutya ibi bikombe ibiki n'ibiki afite ibintu byinshi muri stand ya Rayon Sport niwe muntu urimo urafata umwanya akaganiriza abantu ibintu byinshi bigiye bitandukanye abantu muri Nyanza rero mufite n'amahirwe kubera ko iyi myambaro yabegerejwe ukeneye umwambaro w'umweru kwa arahita wugura ukeneye umwambaro w'ubururu uraharara wugura ukeneye wa mwambaro wa gatatu wa pink ubona urahari urahita uhaha neza cyane niyo mpamvu rero kuri we muntu uri mu karere ka Nyanza mukanya gato ngiye kwakira umuvugizi w'ikipe ya Rayon Sport umuvugizi w'umuryango wa Rayon Sport Ruben Ngabo abanza mbwire wagwani niki kirimo kirajya mbere mu karere ka Nyanza ariko mfite n'ibibazo byinshi byo kumubaza ataza kugira ngo ngiye ndaza kugenderaho mfite ibibazo byinshi cyane byo kuza kumubaza kanze mbanze mushake hano kugira ngo ndebe ko ibintu byatungana neza bikaza kugenda neza cyane wabonoho ndabona ubu ibintu bimeze neza cyane noneho ubu ngubu ndabona ibintu bimeze neza cyane ndimo ndamushaka ku murongo wa telefone kugira ngo urumva ko ndimo ndamushakisha rwose okay ndabona ibintu bimeze neza cyane ubu rero mu kanya gato ndaje ndebe uburyo namwakira hanyuma tuganire ku ngingo nyinshi cyane harimo izibyukiye mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye muri iki gitondo harimo iyi gahunda y'akarere ka Nyanza harimo gahunda nyinshi cyane zigiye zitandukanye ubu icyo ngiye gukora ni ugushakisha umuvugizi hari ibyo nashobora kwivugana njye ubwanjye mbanze muhige aze hano muhate ibibazo ndabona namubonye hano waramuseho Ruben Ngabo umuvugizi w'umuryango wa Rayon Sport waramutse umeze utumeze ute wasi ndakumva neza Ruben Ngabo nawe uranyumva neza murimo muranyumva yego ndakumva neza nawe uranyumva neza numva network ya Nyanza ko numva ari ibibazo bikomeje kugorana ariko ubu ndakumva neza cyane rwose yego ubwo rero nanjye nibereye mu karere ka Nyanza nk'uko byumva turi mu imurika bikorwa rya karere ka Nyanza rigamije
imyaka 125 akarere ka Nyanza kamaze gafite umugi byakozwe mu mwaka 1899 bikozwe n'umwami Yuhi Musinga ubwo yafashe umwanzuro ya ubundi umwami yabaga afite ingoro mu bice bitandukanye by'igihugu ariko aza gufata umwanzuro aravuga ati Inyanza niho ngiye kugira ingoro y'umwami ihoraho byanatumye iba umurwa mukuru w'u Rwanda muri icyo gihe ubu mugi mwiza ni umugi rero ubu ngubu wihariye cyane mu kubumbatira amateka y'u Rwanda turi muri icyo cyumweru cyo kwizihiza imyaka 125 akarere ka Nyanza kamaze gafite uyu mugi ariko kandi mu bikorwa byiza kandi byinshi mu mishinga myiza kandi myinshi yaremewe yashingiye muri aka karere harimo na Rayon Sport ni muri urwo rwego natwe rero ariho twagiye gukorera yego hanyuma uyu munsi turi kuwa kabiri turi ku itariki 3 z'ukwezi kwa 9 2024 abari Kigali ndetse n'abari Nyanza duhurize ibikorwa bizaranga iyi minsi yose isigaye kugira ngo tugere ku munsi wo kwa gatandatu w'ikipe Rayon Sport izabikina n'ikipe ya Mukura ku itariki 7 z'ukwezi kwa 9 murakoze gahundi hari iteye itya ikipe ya Rayon Sport ubu ngubu ifite stand no kuvuga ngo mu rwego rwo kwiziza iyo myaka 125 uyu mugi wa Nyanza umaze ubayeho hakozwe imurika bikorwa ku bijyanye n'ibikorwa byinshi by'umuco bibera hano muri kano kare muri ibyo bikorwa barimo ibikorwa by'ubukorikori ibikorwa byinshi bya made in Rwanda usibye ko abanyenyanza numvise babyita ngo ni made in Nyanza ibikorwa bindi nk'aho babizi ko production y'amata akarere ka Nyanza kari muri bamwe mu ba mbere mu Rwanda bafite ubworozi buteye imbere kandi ba producing amata menshi cyane meza n'ibindi bikorwa byinshi biberanga mu karere ka Nyanza birimo biramurikwa mu imurika bikorwa muri exhibition icyo abantu benshi bita expo irimo kubera ku ngoro y'urukiko rw'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa na hantu nyaburanga na hantu hamateka naho hazwi cyane hano muri Nyanza ubu ngubu asigaye hitwa Visitor Center anga mu mujyi wa Nyanza niho hari yo expo cyangwa yo exhibition Rayon Sport rero nayo ifite stand ifite aho hantu ifite ihafite aho kumurikira ibikorwa byayo yego mu byo birumvikana ko harimo amateka ya Rayon Sport twateguye ibyegeranyo mu byo bw'amashusho n'amajwi n'amafoto n'inyandiko yewe kandi twateguye ubwo ndahari kugira ngo nsobanurire abantu bibwe mu bigize ayo mateka uburyo badukunda bakunda Rayon Sport bifuza kumenya amateka yayo bari ku gicumbi cyaho yashingiwe rwose turahari ngo tubibasobanurire abantu bagana iyo stand yacu muri iyo exhibition babona byinshi hanyuma usibye ibyo ngibyo muri Rayon Sport dufite n'imyenda murabizi ko tugira gikundiro shop twavuga ko ishami ryayo ubutwa ryimuriye hano kuko usibye gikundiro shop yacu yo muri chic murabizi ko twanafunguye ubufatanye bikorwa bwacu n'abandi bacuruzi ni Musanze turahari abakurikirana na social media zacu barabibona ko ni Musanze twahageze ubu ni Nyanza twahageze rero imyenda ya Rayon Sport mu byiciro byose uko ihari ubu turayifite ahangaha ku biciro byiza hari n'ama promotion yashyizweho kubera ko twaje mu karere ka Nyanza ubu twamanuye imyenda hari n'imyenda y'ibihumbi 13 imyenda turimo kuza harimo n'ibihumbi 10 ku buryo abaturage bo mu mirenge ahangaha baturutse ku mayaga baturutse nibaze bigurira imyenda ya Rayon Sport anga kuri exhibition usibye ko ibikorwa byonyine bya sport bya Rayon Sport bihari muri iki cyumweru n'ibindi bikorwa bihari harimo nko kuba ku munsi wo kuwa kane hazabaho gusura ahantu ndangamurage mu mujyi wa Nyanza no mu nkengero zaho hanyuma ku munsi wo kuwa gatanu hari urugendo ku magare ndetse n'abagenda n'amaguru bya bintu tujye twitawe i Kigali wenda nka Car Free Day cyangwa se Kigali Night Run ahanga mu karere ka Nyanza naho turabifite kuwa gatanu mujyi wa Nyanza no mu nkengero zawo tuzahatambagira muri siporo hanyuma ku mwaka gatandatu hari igikorwa gikomeye hari ni kuwa gatandatu hari ibikorwa byinshi ubwo sina igikorwa gikomeye kimwe hari imikino gatabera ku ngoro y'umwami y'abami kuko hano mu Rukari niho abami b'u Rwanda bwo kuva kuri ba Musinga kugera kuri Ndahindurwa wasoje ingoma ya cyami mu Rwanda niyo ngoro yabo imikino gakondo rero izahabera aho ngaho mu Rukari hazaba inama y'ishoramari izabera ku nzu ya RPF Inkotanyi ahangaha mu mujyi wa Nyanza
hanyuma kandi azaba n'igikorwa cya gikundiro ku ivuko umukino wa gicuti w'umupira w'amaguru uzahuza Rayon Sports n'ikipe ya Mukura Victory Sport uzabera kuri stade y'akarere ka Nyanza aho ikipe yacu yashingiwe mu mwaka w'1965 ikaza kubona ubuzima gatozi mu 1968. Nyuma yaho kuri uwo gatandatu hari igitaramo karahabutaka, igitaramo karundura, igitaramo umuntu w'umunyenyanza azasiba nkamubwira nti nuhumbyura homba. Ni igitaramo kizabera mu Rukari, kizaba kirimo abahanzi bakora imbyino gakondo, abahanzi ba hano mu karere ka Nyanza, ariko hakabamo n'abahitinzi. Buddha, Badman, Stana azaba ari hano, Semwiza, Sembyarimana, Bibero bikingiye abarwanyi, Bulldog, Motherboard, Database, Stana azaba ari hano, na Rusake, Riderman, Riderzo, Gatsinzi, Emery. Abantu abo bahanzi bombi barabazi ibyo barimo bakora muri uru Rwanda muri iyi minsi, n'abahanzi bazase gutaramira abanyenyanza kuri wa gatandatu. Birumvikana ko dufite ibirori byinshi by'akataraboneka, kandi icyo narinzeho nuko ibyo bintu byose kubyinjira bo n'ubu. Ubwo urumva rero abareyo navuga nti abareyo abanyenyanza nimuze turye shanga muri Nyanza muri iyi gahunda ya anniversaire y'imyaka 125 tumaze dufite umujyi mwiza nk'uyu nguyu. Yego, urakoze cyane. Mbere yuko nkujyana ku yindi ngingo iremereye cyane, aka kantu waba wakumvishera uretse wumve. Sport, they chase coach, you all know that the one against Kiyovu, you all know that this time around me, I'm not different. God have mercy upon us. But that is the big team. They are dangerous. They are dangerous. Dangerous, they have the best players in the league like Kim Hamis, Mudeli Akbar, Honorable Maripangu, very, very, very dangerous. Come and help us. We see how we can fight with this team. When you were going to interview Robertinho, Gabo? Ese urayumvisha neza cyangwa ngo usubirizemo? Ayumvise nejo nahoze nyumva. Ariko hari igihe tuzakata nko kwa rubangura tukabona kakoza shoreye impyisi ariko arigendana ke azazana ingwe mu mugi rwose. Oya, ibyo bintu babyita AI, ibyo ngibyo ni ikoranabuhanga ryigana amajwi y'abantu. Ubwo se Robertinho umuntu wakiniye ikipe y'igihugu ya Brezil akinana na bamaze muri generasiyo za nyuma gato ya ba Pele abitwa ba Panenka ko ari abantu bakuranye. Robertinho yatwaye ibikombe bya shampiyona hirya no hino ku isi, watoje za Tunisia, watwaye ibikombe bya shampiyona mu karere hose yarabiyogoje. Robertinho yatoje cya kane cya Champions League, yamenye abo bamakebo muri gasogi turetse kubeshya. Abo bakinyi naga bazi nibyo bita AI. Numvisha avuga na honorable. Ni babyita ngo artificial intelligence. Ubu nshobora gufata isura ya Wasiri, yego, n'ijwi rya Wasiri, kandika amagambo ukoresheje ikoranabuhanga, ukabona Wasiri ameze nk'uri kuyasoma kandi ari ikoranabuhanga. Ako ni akantu yakoze kugira ngo ase nk'ukanga bareyo anabashyushye mu bwonko, ariko twebwe tutayari kenisi nakubwenda azazana nk'ingwe mu mujyi dushiduka yishoreye hariya kwa Rubangura. Nta kindi umuvugaho nibyo birarangiye ubwo. Ibyo byonyine. Ako muri iminsi usigaye uri umunyabwoba cyane. Oya, ntabwo ari ubwoba, ahubwo turi mu bihe by'amahoro. Sinagusobanuriye. Hari ibihe by'intambara bizagaruka. Turi mu bihe by'amahoro, nta rwaserera. Hari uwo muraperi tuzaba turi kuri kuwa gatandatu witwa Bulldog yigeze kuririmba ngo sinshaka umutuzo, nge ndashaka akaduruvayo. Ibyo rero si byo bihe ndimo, ndimo bihe by'umutuzo ubu. Ariko tuzabigarukaho, shampiyoni iri hafi kugaruka, tuzagera tubona umwanya wo kuganira na Kenisi tumwibutse urwego rwa gasogi, kuko si urwego rwa Rayon Sports. Reka ako tunakarenge rwose, ntushaka no kubitindaho. Hanyuma mbere yuko nkurekura, hari ibyo nabonye birimo biracaracara ku mbuga nkoranyambaga, hari ibyo nabonye abantu benshi bakomeje kugaruka mu buryo bugiye butandukanye. Bitubwireho, aracyari umunyamabanga w'ikipe ya Rayon Sport, aracyari umunyamabanga w'umuryango wa Rayon Sport, ubwo ndavuga Bwana Namenye Patrick All. Ibyo turi kubona biri gucaracara byaba ari byo, duhe ishusho nyamukuru, tubwire ni iki kiri kujya mbere ku munyamabanga w'ikipe ya Rayon Sport. Reka mbisobanure muri ubu buryo kandi butomoye, bubyumvikanisha neza. Patrick
nta icyambere nuko ijambo abantu bari gukoresha ngo yeguye ntabwo ari byo. Patrick ntabwo yeguye kuko si umwanya utorerwa, umwanya w'umunyamabanga umuntu yegura kuko ari umwanya utorerwa. Ni umukozi w'ikipe. Kugira ngo ahabwe akazi habaho inyandiko y'amasezerano isinywa contract. Kugira ngo atandukane n'ikipe habaho impamvu, harimo kwirukanwa cyangwa gusezera ku nshingano ze, binaherekezwa na contract termination paper. Urwo rupapuro, iyo nyandiko igaragaza ko yashesha amasezerano cyangwa yasezeye mu nshingano. Ariko ntabwo ihari muri Rayon Sports. Bityo Patrick namenye ni umukozi wa Rayon Sports. Ikijyanye n'ibirimo bivugwa rero ikintu cy'ambere nababwira ni uko Patrick namenye nta gikuba cyacitse, nta kibazo afitanye n'umuntu uwo ari we wese muri Rayon, haba ubuyobozi n'abakozi b'ikipe nk'uko nigeze kumva bamwe babigarukaho. Nta kibazo afitanye nabo, usibye ko nubwo ni uburenganzira bwe ku giti cye kuba yakwicara akavuga ngo ndasezeye, nabonye wenda izindi nshingano, nabonye akandi kazi, ntabwo Rayon Sports yiziritsemo by'iteka ryose. Binabaye ko Patrick namenye atagumana na Rayon Sports mu mwaka utaha w'imikino, nta kibazo, hashakishwa n'abandi bakozi, na mbere ye hari abandi. Ubuzima bwa Rayon Sports burakomeza kandi nta gikuba cyacitse kibirimo. Icyo nakubwira ni uko Patrick namenye ni umukozi wa Rayon Sports uri mu kazi. Hanyuma icyaba ikindi icyo ari cyo cyose, biramutse binabaye ko Patrick asezera ubuyobozi akavuga ko yabonye izindi nshingano hari ahandi agiye gukora, ubuyobozi buzabishakira igisubizo. Ariko kugera ubu ngubu hagikuba na kimwe gihari, nta kibazo na kimwe gihari. Birasobanura ko akiri umukozi w'umuryango wa Rayon Sports? Yego. Ko numva se uguye mu kantu. Urumvuguye mu kantu bimeze bite? None si ibyo bari kuvuga ntago byaba ari byo bwana muvugize? Banza umbwire ibyo bari kuvuga kuko njye sinabimenye. Njye ndi mu karere ka Nyanza. Erega, wowe uri Nyanza ntago iby'i Kigali uri kubimenya? Barimo baravuga iki kugira ngo ngusobanure? Abanyakigali twe turavuga ngo yeguye yagiye, ari mu minsi ye ya nyuma mu ikipe ya Rayon Sports. Nibyo nendaga kwibaza, byaba ari byo yagiye koko ninjye ku biro ntabwo mpamusanga? Ibaruwa ivuga ko yeguye ku kwegura, byo ntabwo bishoboka. Sinzi impamvu mutari kubyumva. Umuntu udafite umuntu watowe niwe wegura. Umuntu wahawe akazi yakwirukanwa cyangwa agasezera. Ni ibintu bibiri byonyine bishoboka. Iyo nshinga yitwa kwegura, ntabwo bishoboka. Hanyuma iyo baruwa isezera akazi cyangwa imwirukana mu kazi ntayihari. Gusa ndibonda bisobanura neza nti hagize n'ikiba. Nta kibazo byateza mu muryango wa Rayon Sports kuko na mbere hari abandi, na nyuma wewe ndazabuza abandi. Ntabwo ari we wa nyuma ubaye muri Rayon Sports. Ni n'umugabo rwose muto ufite ubushobozi, wanagira izindi opportunity ajya gukorera. Bityo biramutse binabaye ko asezera ku nshingano ze kubera ko yabonye arashaka kwerekezamo, yabonye izindi opportunity, yakwifurizwa amahirwe, ubuzima bugakomeza muri Rayon Sports. Gusa kugera ubu amakuru ahari nayo ngayo. Aha, nyakubahwa bwana muvugizi, rwose reka ngushimire cyane, ngushimire uyu mwanya utugeneye. Ubwo Kigali uzayigarukamo harya nyuma ya tariki 7? Rwose ndayigarukamo nko ku cyumweru ku kagoroba, maze kumva amahumbezi ya Nyanza. Sawa, ubwo nanjye nicyo tuzakuvugana mu minsi itandukanye. Tuzagenda dushakira abayobozi, abakunzi ba Rayon Sports hano. Hari byinshi tuzakomeza gukorana along the week. Okay, urakoze cyane bwana Ngabo. Urakoze.
ubwo yari umuvugizi w'umuryango wa Rayon Sports yatubwiraga ku ngingo nyinshi cyane zigiye zitandukanye sofa kugeza kuri aka kanya ibirimo biracaracara nta rwandiko nta baruwa nta kintu icyo ari cyo cyose cyari cyagera mu buyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports biracyasobanura ko aracyari kumwe n'umuryango wa Rayon Sports bwana namenye Patrick ubwo turagumya kureba uko ibihe bigenda bisimburana iteka aracyari kandi ameze neza cyane c'est la mort peut me séparer avec Rayon Sports voilà une roue batubanjirije muri Rayon Sports zaho tubibuka so kumunsi wejo nababwiraga ko ikipe ya Rayon Sports yagombaga gusubukura imyitozo ikipe ya Rayon Sports kumunsi wejo yagombaga gusubukura imyitozo kuko nyuma yo gukina match yo kuwa gatandatu hanyuzemo akaruko ko ku cyumweru hanyuma kuwa mbere wari umunsi wo kongera gusubukura imyitozo Ikipe ya Rayon Sports nyuma yo gukina match ya gishuti yo kuri uyu wa gatandatu basubukuye imyitozo kuri uyu wa mbere Ikipe ya Rayon Sports iri kwitegura umukino igomba gukina na Mukura wa gishuti ugomba kuba ku itariki 7 z'ukwezi kwa 9 Iyi ni match ikipe ya Rayon Sports izakina kuri uyu wa gatandatu nta yindi match ya gishuti iri buze gucamo hagati niyo yaba ari match d'entraînement ya match ikinwa hagati y'ikipe n'indi ariko ikaba ari a week long all bikaba ari ya match itari official ikipe ya Rayon Sports rero ikomeje imyiteguro aho bari kwitegura match yo ku itariki 7 z'ukwezi kwa 9 imyitozo yo ku munsi wejo irimo aya makuru akurikira ikipe ya Rayon Sports ku munsi wejo yarekiperaga Ndayishimiye Richard uyu ni umukinnyi wavunitse wababaye warwaye mbere ya tariki 6 z'ukwezi kwa 8 kuko nabamubonye ku munsi w'igikundiro yarahari ari kumwe n'umubyeyi we ariko ntiyari ari mu bakinnyi bifashishijwe kuri match ya Azam yari umwe mu bakinnyi umutoza Roberto yateguraga nk'abazifashisha ariko byarangiye adakinye kubera ko yararwaye uyu mukinnyi igihe kingana n'ukwezi kose kwari gushize adaheruka mu myitozo y'ikipe ya Rayon Sports byageze nabo bamuhakaruka ko kwerekeza mu gihugu cy'u Burundi iwabo akaba ariho ajya gukirira nyuma yo kumuha imiti nyuma yo kumuvura byabaye ngombwa ko banamurekura aho kugira ngo abagumye i Kigali ahubwo aje mu rugo ajye no gusura ababyeyi nta kibazo hanyuma azagaruke mu Rwanda yarakize neza ariko n'urukumbuzi rwarashize rw'ababyeyi kuko n'umwe mu bakinnyi basinye ikipe ya Rayon Sports ababyibuka uyu muhungu witwa Ndayishimiye Richard yateye match y'umuhuro mu mahoro akimara kuyitera haciye iminsi mike ahita asinyira ikipe ya Rayon Sports yayisinye ahita atangiriraho imyitozo ari mu bakinnyi batangiranye imyitozo n'ikipe ya Rayon Sports ntiyigeze agira umwanya uhagije wo kubona akaruhuko ko kujya gusura famiye yasoje shampiyona muri Muhazi United azagahita atera match ya Rayon Sports yo mu mahoro akomerezaho n'imyitozo rero sasa ntigeze abona ikigihe gihagije cyo gusura umuryango ngo asure famiye ibi byatumye rero ikipe ya Rayon Sports nyuma yuko yaramaze kugira iki kibazo cy'uburwayi yasabye agahushya baramwemerera asubira iwabo mu gihugu cy'u Burundi agira umwanya wo gusura famiye wo gusura ababyeyi yakize rero yagarutse na meze neza cyane uyu mukinnyi witwa Ndayishimiye Richard ku munsi wejo yasubukuye imyitozo umutoza Robertinho ntago yahisemo kuhita mukoresha ngo yinjire mu kibuga ku kanya ahubwo yategetse umutoza ushinzwe ibyo kongera kagufu muri Rayon Sports ko mukoresha imyitozo yo hanze y'ikibuga umutoza Ayabonga Lebitsa afite formule yari kugendera yo kugira ngo abanze agarure ku murongo ibihaha umubiri w'umuntu witwa Richard Ndayishimiye mu rwego rwo kugira ngo abanze amenye niba ameze neza ku munsi w'ejo rero imyitozo ya Richard Ndayishimiye ni imyitozo yakoreye hanze yakoze imyitozo yo kongera imbaraga gusa yakoze imyitozo yo kwirukanka afite close yakoze zo kuzenguruka ikibuga a
Hanyuma Richard ndayishimiye rero inkuru nziza ari nuko nyuma y'ukwezi kose atari kumwe n'abagenzi be atari kumwe n'abagenzi mu myitozo imikino ibiri yose ya championnat niyo yakinnye uyu mukinnyi ntiyakinnye match ya Azamu ntiyakinnye match ya Jamusi ntiyakinnye match ya Marine ntiyakinnye match ya Magaju uyu mukinnyi rero yagarutse nameze neza cyane uyu mukinnyi yamaze kugaruka ndetse nakoreye hanze hanyuma ku munsi wejo undi mukinnyi utarigeza akora imyitozo n'umukinnyi witwa Omar Nyinge ku munsi wejo nabibabwiye yuko igice cya mbere cyagiye kurangira cy'umukino bakinaga na Adax umukino bakinaga na Adax igice cya mbere cyarangiye yavunitse akavune gatoye rero yagize ku munsi wo kwa gatandatu katumenye imyitozo yo ku munsi wejo nawe ayikorera hanze ntigeze akorana nabandi ariko amakuru meza ari guturuka ku baganga b'ikipe ya Rayon Sport ntago bikomeye ntibikabije ni nayo mpamvu imyitozo yo kuri uyu munsi birashoboka cyane ku kigero cya 80% ko ashobora kuza kwigaragaramo nakavune gatoye yagize ku munsi wo kwa gatandatu ariko umutoza Robertinho yahisemo guhita mukuramo ku buryo bwihuta mu rwego rwo kugira ngo amurinde ko yababara cyangwa akavunika birushijeho yahisemo kumukuramo hakiri kare rero no ku munsi weje yarafite akaruhuko yakoreye hanze amahirwe menshi nuko uyu mukinnyi kuri uyu wa kabiri ashobora kuza gusubukura imyitozo nawe imyitozo yo kuri uyu wa mbere umukinnyi mushya w'ikipe ya Rayon Sport umukinnyi mushya w'ikipe ya Rayon Sport Aziz Bassane ku munsi wejo nawe yasubukuye imyitozo ngira ngo ni nabikubwiye ko ku munsi kwa gatandatu nyuma yo kuganira n'umutoza witwa Robertinho nawe n'umwe mu bantu yari yahaye akaruhuko hari ibyo yagombaga gutunganya hari n'ibyo yagombaga gushyira ku murongo uyu mukinnyi rero ku munsi wejo nawe n'umwe mu bakinnyi basubukuye imyitozo mu ikipe ya Rayon Sport uyu mukinnyi witwa Aziz Bassane yasubukuye imyitozo we yaje yitajya no mu kibuga rwose kuko n'umukinnyi utari ufite ikibazo na kimwe cy'imvune n'umukinnyi wari ufite utuntu tumwe na tumwe yari kwitaho utwo rero yaraturangije muri iyi weekend uyu wa mbere yagombaga gusubukura imyitozo umwe mu bakinnyi basubukuye imyitozo ku munsi w'ejo yitwa Aziz Bassane Aziz Bassane ku munsi w'ejo imyitozo yigaragayemo nawe hanyuma rero kuri uyu wa kabiri turiho ikipe ya Rayon Sport iraza gukomeza imyitozo ni imyitozo yo kwitegura match ya Mukura Victory Sport El Wazir ni match ya gishuti ikipe ya Rayon Sport igomba kuzakina kuri izi tariki 7 z'ukwezi kwa 9 2024 ni match zaba ikabera mu karere ka Nyanza iyi match rero ikipe ya Rayon Sport izakina n'ikipe ya Mukura ikomeje kuyitegura ni nayo mpamvu uyu munsi ari imyitozo iyo myitozo y'ikipe ya Rayon Sport ni imyitozo iri buze kurekiperamo Omar Nyinge naye nabibabwiye ko uyu munsi ku kigero kinini cyane nyuma y'ibigano nagiranye n'abaganga b'ikipe ya Rayon Sport na team manager w'ikipe ya Rayon Sport bambwiye ko ku kigero kinini cyane ntago bikabije cyane akavune cyangwa se kuba yari yageze Omar Nyinge imyitozo araza kuyisubukura uyu munsi hanyuma siwe wenyine nta gihindutse abakinnyi basezerewe muri equipe nationale ikipe ya Rayon Sport bategereje uyu munsi umyitozo ikipe ya Rayon Sport itegereje mu myitozo uyu munsi niyo nzima Olivier nyuma yuko atajyanye n'abandi mu gihugu cya Libya nyuma yuko abakinnyi umutoza ahisemo kujyana nabo mu gihugu cya Libya niyo nzima Olivier tigeze ajyamo uyu mukinnyi rero ni umukinnyi uri buze nawe gusubukura imyitozo y'uyu munsi hejuru y'ibyo byose kandi ari buze kwinjirana na Bugingo Hakim nta gihindutse kuko akaruhuko nabo bari bahawe gasa nakarangiye birasobanura ko kuri uyu wa kabiri ikipe ya Rayon Sport iri buze kurekipera abo bakinnyi babiri basezerewe muri equipe nationale ubwo ni Hakim Bugingo ni niyo nzima Olivier Sef nabo baraza kugaruka mu myitozo y'ikipe ya Rayon Sport biyongere ku bakinnyi bakinnye match ya Adax ubwo nabwo niyongeramo umukinnyi witwa Richard ndetse na Bassan ibyo birasobanura ko ikipe ya Rayon Sport usibye abakinnyi bane bajyanye n'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi bari mu mudefanseri umwe
ngo numwe ra ni babiri eh umudefenseri sumwe ni babiri hanyuma gashira hu mediateri umwe numwataka umwe abo nabakinyi banubwo ni Iraguha Hadji ugashiraho Muhire Kevin ugashiraho Fitina Ombalenga hanyuma ugashiraho na Aimable Nsabimana abo ni bo bakinyi bajanye ni chipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi hanyuma bo bakinyi bitawongeraho Aruna Musama Jariwa ugashiraho na Rukundo Abdul Rahman ni Abdul Rahman umukinyi na buri mu ntamba ku rugamba ari kumwe na Aruna Musama Jariwa abo nabakinyi batandatu hanyuma hejuru yabo bakinyi batandatu hari nabandi bakinyi babiri batari basubukura imyitozo mu ikipe ya Rayon Sports barimo Elenga Kanga Prince Junior ndetse na Haruna Niyunzima aba nabakinyi babiri biyongera kuri babandi batandatu abakinyi umutoza Robert Nyada afite imyitozo akakanya nabakinyi umunani bonyine hanyuma abandi bose basigaye bari gukora imyitozo mu nzove bitegura match y'ikipe ya Mukura Victory Sport El Wazir mwana mama wibaziki Haba fana mareo sporo mwaguruke tubjine Ubwo rero abantu mwese mwifuza kwitabira imyitozo y'ikipe ya Rayon Sport Imyitozo y'ikipe ya Rayon Sport ni saa 9 n'iminota 30 ariko saa 9 wahagera nta kibazo hanyuma ugatangira kwirebera imyitozo y'ikipe ya Rayon Sport biraza kuba ari byiza cyane kongera kubona Basani mu myitozo kongera kubona Richard mu myitozo Mwibutse ko Richard ataragira ikibazo cy'uburwayi n'umukinnyi yobanjemo hafi ya buri match yose ikipe ya Rayon Sport yakinnye gishuti Match ya mbere bakinnye ya Gorilla yarahari yego Match ya kabiri ya Magaju yarahari yego yanatanze assist kuri uwo mukino Match ya gatatu ya Musanze yarahari yego nubwo yakinnye igice kimwe cy'umukino na match ya Muhazi yarahari Niba nibutse neza ariko na match ya Muhazi yarahari Ubwo rero numukinnyi w'ingira kamaro cyane ku ikipe ya Rayon Sport kuko numukinnyi wakinnye hafi y'imikino 100% yose igihe yarahari ikipe ya Rayon Sport ahari numukinnyi w'ingira kamaro cyane uyu mukinnyi rero amaze gusubukura imyitozo ariko yo ku ruhande birumvikanisha uburyo umutoza witwa Robertinho ibisubizo bibaye byinshi cyane ibisubizo ubu twavuga ko none bitangiye kuba byinshi byatangiye kuba ibisubizo bihagije kuko niba turimo turavuga ko uyu ari umukinnyi wakinnye hafi y'iyo mikino yose yego nibyo rwose match ya Muhazi no yarayikinye kuko yari umwe mu bakinnyi babanje mu kibuga kuri match ya Muhazi match ya mbere Robertinho yatoje kigera hano niwe mukinnyi yakoresheje ari kumwe n'umuntu witwa Safe mbere yabo hari umuntu witwa Muhire Kevin nikuvuga ngo mediane y'umuntu witwa Robertinho match ya mbere yatoje iri official kubibuka match ya Musanze iyo ni match yarebeye muri tribune ntago yigeze ayitoza match ya mbere Robertinho yatoje yakoresheje Richard ari kumwe na Safe imbere yabo gato hari umuntu witwa Kevin Muhire nibo ba mediateri batatu yakoresheje kuri uyu mukino ubwo rero birumvikanisha uburyo uyu ari umwe mu bakinnyi bingira kamaro cyane ku mutoza witwa Robertinho uyu mukinnyi wasubukuye imyitozo witwa Richard ndayishimiye tumwifurize kuza kugaruka mu kibuga vuba bishoboka kuko numwe mu bisubizo bikomeye cyane Imyitozo iraza gukomeza mu buryo busanzwe abifuza kwinjiramo ibiciro n'ibyabindi muze tuwahurire turebe imyitozo y'ikipe ya Rayon Sport dukomeze turebe ibyo irimo irategura dukomeze turebe uko birimo biragenda ubwo lineup ya mbere ya Robertinho nongeye kwikwibutsaho gato match yiwe ya mbere yakoresheje Hadim Ndiaye mu izamu hanyuma muri axe central yari afite Omar Nyingi ndetse na Aimable Akimu Bugingo yacaga uruhande rw'ibumoso bw'iburyo ryo Fitina Ombalenga hanyuma mediane yari irimo Safe Richard ndetse na Muhire Kevin iyo ni nayo mediane yakinnye match ya APR yabereye muri Stade Amahoro match ya mbere yabereye muri Stade Amahoro iyo niyo mediane yakinnye kuko icyo gihe
Rwaka Claude yakoresheje Safe Richard imbere yabo hari umuntu witwa Muhireke. Ubwo umuntu witwa Richard yakinaga nka nimero 8 hanyuma Muhireke vakina nka nimero 10. Iyo Mediane ni nayo umugabo witwa Robert Nyo yisakoresha kuri match yiwe ya mbere. Ibyo birasobanura uburyo umuhungu witwa Richard ari umuntu wingira kamaro cyane. Hanyuma ubwo iyo match ya mbere ya Robert Nyo uruhande rumwe yisaterekaho Jesus. Urundi ruhande rwa ruriho umuntu witwa Iraguha Haji. Hanyuma Rukundo Abdul Rahman yari umukinnyi watatse izamu ry'ikipe ya Rayon Sports icyo gihe. Niwe umwataka yari yashyize imbere. Ubwo rero ikipe ya Rayon Sports kurekipera aba bakinnyi benshi bagiye batandukanye barimo Mari Nyingu uri buze kugaruka, barimo Ndayishimiye Richard, birasobanura ko n'ibisubizo byinshi cyane bikomeje kugenda byiyongera mu mutwe w'umuntu witwa Robertinho. Niteguye lineup iri buze kubitandukanye cyane niyo yakoresheje kuri uyu wa gatandatu, ngo ndavuga kuri match azaba akina na Mukura. Niteguye lineup izaba itandukanye cyane niyo twabonye, kuko niba ku munsi wo kwa gatandatu mwizamu harabanjemo umuntu witwa Hadim Ndiaye, ikigero kinini ari igihe yakongera kugaruka ariko ntasoze match yose. Ariko ku kigero kinini uyu muzamu amahirwe menshi ashobora kuza kongera kugaruka mu izamu. Axe Centrale nayo imyitozo nayisuba kuri munsi umuntu witwa Omar Nying, biragaragara ko ibintu byose arimo arabimwubakiraho. Uhinduka arahinduka aza gukinana n'umuntu witwa Omar Nying, kuko narabibabwiye ko kuri match yo kwa gatandatu umuntu witwa Omar Nying yakinanye n'umuntu witwa Yusuf Diagne. Defense y'abakinnyi barebare bose, defense y'aba bowlers, defense y'abakinnyi b'amakosa make, defense y'abadefenseri bakina ibintu by'abapapa. Ya defense bikina ibintu bike bishoboka, ibyiteguye gukora ikosa iryo ari ryo ryose kugira ngo uyibonemo igitego. Urakora igitego nyine wagikoreye, urabona igitego muri Rayon Sports wagikoreye. Iyo defense rero birashoboka cyane ko ashobora kuza kongera kwigarura kuri match ya Mukura, cyane ko Aimable Nsabimana usanzwe ukinana na Omar Nying ari muri equipe nationale ntawuhari. Ibyo birasobanura ko rero amahirwe menshi match za gishuti zose ikipe ya Rayon Sports iri buze gukina mbere yo kwakira mu defenseri wayo Aimable Nsabimana, umuntu witwa Yusuf Diagne araza kuba ari kumwe na Omar Nying. Ibyo byo ni ihame rwose, ibyo ni ihame birumvikana. Ariko ubwo Bugingo nagaruka birashoboka ko ashobora no kuzakina imatch ya Mukura bitewe nuko ari buze kugaruka meze. Nagaruka agendera ku rwego rw'ejuru nk'uko yarari muri match za gishuti zose ikipe ya Rayon Sports yakinye igashyiraho na match za championnat ebyiri zatambutse. Birashoboka cyane ko umwanya ashobora kuzahita yongera akawisubiza. Hanyuma Serumo Garagu Myambare Brassard ikipe ya Rayon Sports anaca ku ruhande rw'iburyo kuko nta fitina Ombarengo uhari, aracyari kumwe na equipe nationale. Mediane ikipe ya Rayon Sports irongera ibe nk'uko yari imeze, usibye ko umuntu witwa Niyonzima Olivier Sef nawe nagaruka ameze neza, araza afata umwanya we kandi araza guhita akomerezaho. Bidakuyeho ko n'umuntu witwa Roger yakinnye neza cyane ku munsi wa gatandatu, yabaye umukinnyi mwiza uzi guhagarara imbere ya Omar Nying na Yusuf Diagne, yabaye umukinnyi mwiza uzi kwakira baro ya mbere, yabaye umukinnyi mwiza uzi gukinana n'umuntu witwa Omar Nying, umwe mu badefenseri batari abafana bo kudegaje umupira, ufata baro akareba umuntu uri imbere ye bagakinana, umubola wa muntu ufata baro akayikina rimwe akayikina kabiri agakina baro rimwe rimwe kabiri rimwe kabiri. Uyu muntu witwa Kanamugire Roger yamubereye umukinnyi mwiza cyane ubwo yari amuri imbere. Hanyuma rero ni nako biri buze kugenda, sinzi niba umutoza witwa Robert Nyari buze kongera guhindura agafata Safe uri buze kuba yagarutse akamushyiraho kuri iyo match. Ariko ibyo nibyo kuza kureba kuri iyi myitozo y'uyu munsi. Ubwo imyitozo y'uyu munsi nanjye ndaza kuba nyiriho, ntangire ndebe ibyo umutoza arimo aragerageza. Ese umutoza Robert Nyari arimo aragerageza ibiki bindi bishya? Ibyo byose nibyo kuza kureba mu myitozo y'uyu munsi. Hanyuma ubwo nta Muhire Kevin biragoye ko washyira kure Fiston na Adama Bagayogo, nibo bakinnyi babiri babasigaye mu kibuga baremereye cyane. Ubwo birumvikana ko umuntu witwa Aziz Basane niba yagarutse anameze neza kuko nta kibazo cy'imvune yari afite, tunabishatse lineup twayisoza gutyo tukavuga ko Aziz afata uruhande rumwe, urundi ruhande Jesus akarukinaho, hanyuma Charles Baraka ataka, dushatse ikipe yabipanzwe gutyo.
bitabujije ko umutoza agira imibare ye, bitabujije ko umutoza bafite byinshi byo kwirebera bye, bitabujije ko umutoza bafite imibare yari marakora, bitabujije ko umutoza bafite utuntu twe ari marapanga two ku ruhande. Ubwo rero ngiyewe ku bwanje 11 naba nkoze nabo ngabo. Izamu nagaruramo Hadim Diagne yakinnye neza kuri match ishize, mwongera nkagarura defense irimo umuntu witwa Youssou Diagne, mwongera nkazana muri two mari nyinge bagakina na mugeri yabameze neza cyane, recovery yagenze neza, nafata uruhande rumwe nkarushyiraho bugingo, nafata urundi ruhande nkarushyiraho umuntu witwa Serumogo witwa Safe, ariko bigaterwa n'uburyo yagarutse ameze. Aramutse agarutse ari wa Safe ugendera ku rwego rwo hejuru, yakongera agafata umwanya we, hanyuma Fisto akaba ari kumwe n'umuntu witwa Adama, uruhande rumwe nkarushyiraho Aziz Bassan, urundi ruhande nkarushyiraho Jesus, hanyuma umuntu witwa Charles Baraka bari kwataka. Abo nge nibo 11 nakoresha bazakina match y'ikipe ya Mugunga. Igisige n'ukuza kumenya niba bose bari tayari. Hanyuma ubwo indi update ntoya, umuntu witwa Faringanye aracyari kumwe n'umuganga, aracyari kumwe na fizio w'ikipe ya Rayon Sports, arimo aramwitaho, ariko amakuru nakuye mwana mama wibaziki amakuru nakuye mu nzove kuri uyu wa gatandatu twari twicaranye turi kurebana match yayirebeye muri tribune turi kumwe, ameze neza nta kibazo, soon as possible araza kuza ari fit 100%. Sinasiba no kuvuga ko shampiyona iri buze gusubukurwa, ameze neza cyane. Kuri 21 z'ukwezi kwa 9 match ikipe ya Rayon Sports izakina n'ikipe ya Gasogi, birashoboka cyane ko azaba ari umwe mu bakinnyi umutoza na niyishimira kumukoresha yazakoresha nkurikije uko ngewe namubonye. Ubwo rero nizo updates ziri muri ekipi ya Rayon Sports. Ubwo abanyenyanza namwe nimufata umwanya mukomeze mwigurira imyambaro y'ikipe ya Rayon Sports. Ruben Ngabo yabasobanuriye aho ari, nimugende muhahe jezi z'ikipe ya Rayon Sports, arakubwira ko jezi zamanutse, ubushobora no kubona jezi y'ibihumbi 10. Abi Kigali baziguze kuri 18, hari n'abandikishije amazina bikabatwara nka 22. Ariko mwebwe abanyenyanza, umwambaro w'ikipe ya Rayon Sports wabasanze mu rugo, by'umwihariko ya jezi y'umweru. Jezi y'umweru iriho ibirango byose bisobanura umuco, ibirango byose bijyana n'umuco, inkomoko ya Rayon Sports n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Ubwo rero manukirayo ujye kwihahira umwambaro w'ikipe ya Rayon Sports. Ubundi bikiri ngombwa kuzaza i Kigali, oya, jyaho imurikabikorwa ririmo rirabera, hanyuma uhaho umwambaro w'ikipe ya Rayon Sports. Ni kuva ku itariki ya 2 kugeza ku itariki 7, turi muri iyi minsi igera kuri 6 yo kwizihiza isabukuru y'imyaka 125 y'umujyi wa Nyanza. Ubwo rero muhaha imyambaro y'ikipe ya Rayon Sports, uhaha jezi y'umweru, uhaha iy'ubururu, uhaha iyi ya pink, jezi yose ya Rayon Sports wifuza uraza kuyisanga ahari kubera imurikabikorwa. Ubwo yigure abanyenyanza, mwebwe mugize amahirwe, ni mwebwe promosiyo ihereyeho. Ubwo haha umwambaro rero w'ikipe ya Rayon Sports kandi ugure ku mafaranga make ashoboka yabasanza hi Nyanza. Waramutse neza. Uyu ntiyabimenye. Waramutse neza. Waramutse. Waramutse umeze ute? Meze neza. Yego. Nimeze nikabuye. Yego. Ndumva nawe network ye na telefone ye byose byamugoreye rimwe. Waramutse neza. Yego, ninde uruhaga nayo inshuti? Ubwo ni Samusoni, nibereye hano mu Ruhango ku rutare rwa Kamegeri. Yego. Bisaba to duhurira i Nyanza. Uzaba uhari wirebera izi nkuba? Nzaba mpibereye rwose amaso ku maso. Rayon Sports ifite peri nowe uri kugendana ibitego 10. Ok.
Okay, sawa turi kumwe kandi turakwemera cyane. Sawa sawa. Waramutse waramutse. Meze bite? Na amahoro na amahoro. Ya murakoze rwose ku update nziza mama wategerejeho. Yego. Imisago merereye kumugera hano ku Kamonyi. Yego. Amakuru ari mu ikipe yose wayumvishe? Ugomanya fite nayo kuri Tiana na Rayon Sports ayikunda. Mm. Kwa gatanatu turamanuka na Inyanza? Oya niko bimeze. Sawa sawa. Uyu yagerekana itabu wanyuma. Waramutse neza. Mm, ninduru hagana y'inshuti. Ngizwe nayo hani mageragere. Yego. Ukundira Rayon Sports kabisa. Mhm. Bashimiye kubiganira mutigeza. Wikundira Rayon Sports? Eh, cyane kabisa. Oh, urakoze cyane. Urahagana he harya? Ani mageragere. Uri mageragere? Uri umwe mu bantu se bari bumanukane na Rayon Sports ukaza kwirebera match hano Inyanza? Oya ngenza ajya ndeba izo ya hano Kigali. Iya hano Kigali? Ubwo rero usabe umuntu witwa Iva azitwaza ibyuma kugira ngo wasira kogereze match. Rwose mwamutigiriye neza. Wasira zayogeze? Yego yego. Cyakoze nanjye nkumbuye kogeza match pe. Ndaribwa ribwa mu muhogo. Murakoze murakoze namwe mugira umunsi mwiza. Reka dushimire mwebwe mwese mwabanye natwe dushimire cyane Skol Lager ikwiye kunyobwa n'abantu bose uko niyo byeri dufite ihendutse kurusha izindi zose. Nawe udukurikiye aka kanya wifuza byeri nziza cyane usome kuri Skol Lager. Hanyuma soma kuri Skol Lager biraza kugufasha. Yisomeho uraza kumererwa neza cyane. Yisomeho rwose nta kibazo uraza kumirirwa neza cyane. Irahendutse igura amafaranga make nawe udukurikiye wifuza gusoma ku cyo kunywa cyiza cyane soma kuri Skol Lager. Uri munsi imyaka 18 ntasomeho. Uri munsi ubwo numudamu twite ni usigaye ntasomeho. Umuntu ugiye kujya munsi y'igisenge cy'imodoka agatwara nawe ntasomeho rwose ntusomeho. Mukomeze mwihahire Skol Lager iraryoshye cyane niyo byari dufite iri ku isoko igura amafaranga make nawe yigure biraza kugendekera neza cyane. Reka mbashimire cyane tuzasubira ku munsi w'ejo amasaha nk'aya ngaya.